mu mvura ikomeye mu mvura wabonaga yuko wenda ku munore wese uri buze kujya mu kazi bitari buze kumworohera adafite imodoka cyangwa adafite icyo twita agatwikiriye mu mwenda w'iroza Manirakiza nkuko mubibona mu mashusho cyangwa se nkuko mwagiye mubibona Manirakiza ava mu modoka n'ababeshye izina ry'Imana w'umwijuru ngiye namuyobewe ariko reka subira inyuma gato uwitwa Muyoboke yagiye gutanga ubuhamya avuga yuko atigeza kubita exidira kandi Muyoboke ndo mugabo kwiyamya exidira wamukubise urushyi waramukubise pe wamukubise urushyi narindi kumwe na jihad narindi kumwe n'umukameramani n'abapolisi b'u Burundi bari barawamugani wa jihad nkuko twabivuze wamukubise urushyi abasirikare baramanuka abapolisi baramanuka bajya munsi y'imodoka jihad agwa muri rigori ubwo nanjye numba zaho nagiye waramukubise ee aho Muyobo waramukubise Se chiar dacă te-ai gândit romovarii banca, ariko tayisimu kadi twabitaye ugomba kwikorera swap mu gihugu cyawe gusa ikarita yawe aho wayifatiye niho igomba kujya gukemurirwa ikibazo cyayo rero no kuri telefone ya Beni nekereza ko kuri kuma nimero ntago mu Burundi abarundi baratubwira wenda baranyihangana nje ntago mbizi ariko nekereza ko Burundi uyu munsi ntabwo nabo wenda baragira ubwo bushobozi bwo kuba babasha gukora simu swap cyangwa se kuba baswapa nimero y'Inyamerika yibiwe mu gihugu cyabo kandi nanone nimba MTN itaragirana na partnership na makampani yo mu gihugu cy'u Burundi akora ibijyanye n'itumanaho ntabwo bishobora gukunda yuko aba bantu bashobora guswapa none se de Ben telefone wakoresheje byagenze gute wayikuye hehe ikindi nimba iyi telefone warayibonye na SIM card ninde wagukoreye izi SIM swap Yes reka ngusuze kandi mwifurize ibihe byiza ukurikiranye ibiganiro bya 3D TV ndagusuje kandi nguhaye ikaze nizere ko umeze neza cyane nanjye meze neza ndashima Imana namwe kandi ndabashimira nizere ko aho muri hajya hatandukanye mukomeze kugubwa neza cyane mvuye mu rubanza rwa Theogene mvuye mu rubanza rwa Exidila ariko cyane cyane ndaza kwibanda ku rubanza rwa Exidila Exidila mwamumenye ubwo habaga igitaramo cya The Ben kikabera mu gihugu cy'u Burundi ni igitaramo bamwe mwagiye mukurikirana ndetse ibyavugiwe mu gitaramo nibyagiye bibera mu gitaramo ndani ndetse ndaza nanone kugaruka ku rubanza rw'umugabo witwa Theogene cyangwa se Mana Irakiza Theogene wabaye umunyamakuru cyangwa se nyiri kinyamakuru bita Ukwezi TV ndetse n'Ukwezi website ni kinyamakuru kigaragara kuri murandasi ariko njyewe by'umwihariko ngiye kubaha Versio yanjye ni igihe kinini twacecetse ku bintu by'i Burundi ni igihe kinini twacecetse bamwe mu turavuga bamwe baravuga abandi nabo turaza turavuga ariko nanone igihe kirageze ko ukuri kujya hagaragara igihe kiba kigeze ngo abantu mumenye ibintu bimeze bite byabaye ngombwa ko mbasha kwifashisha nkahamagara bamwe mu bantu basobanukiwe mu bintu bijyanye no gukora swap ku matelefone cyangwa se ku bantu bajya bazobereye mu buryo bakoresha swap nahamagaye muri leta zunze ubumwe za Amerika nahamagaye mu Butaliyani nahamagaye mu Burundi nahantu nahamagaye kabisa kugira ngo mbashe kuba nababwira kubijyanye n'iki kibazo cya Exidila ubundi mu busanzwe Exidila amazina yitwa Ndagijimana niko oyitwa yitwa Ndagijimana Eric cyabantu benshi mwamumenye ku izina rya ex dealer niwe ukekwaho kwiba telefone ya The Ben mu gihugu cy'u Burundi fati karamu ufata urupapuro wicare wumva akantu ku kandi ngiye kuvuga wicare wumve ku bintu ngiye gusobanura kuri telefone ya The Ben ndabizi iki kiganiro ni nyirangiza haraza kuvama abantu benshi batari buze kumva bino bintu neza harimo abantu bari buze kuvuga ngo nukurwanya kanaka cyangwa nukurwanya oya emi murabizi hano kuri 3D nago dukunda ibinyoma
ntago dukunda abavuga ibinyoma twe icyo dukora ni imyidagaduro gusa ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 10 2023 na gatatu nibwo twavuye mu Rwanda tujya mu gihugu cy'u Burundi bamwe na bamwe abandi bari bagiyeyo abandi tugenda tubasangayo njyewe nagiye ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 10 aha hari bubere igitaramo cy'umuhanzi witwa The Ben afatanyije n'ibindi byamamare bigize umuziki w'i Burundi ni igitaramo cyari kirimo uwitwa Satibi ni igitaramo cyari kirimo uwitwa Big Fizzo ni igitaramo cyari kirimo uwitwa Rinoji ni igitaramo cyari kirimo uwitwa cyari bucurangamo cyari buririmbeme uwitwa Bushari ni igitaramo cyari bucurangemo muri umuna wa Diamond ni igitaramo cyari bucurangemo umugabo witwa wakorana ukora ku isibo ninde mana we munyibutse ubwo nimwibuka ndamubabwira nindera kanze murebe ariko nimwibuka ndamubabwira icyo gitaramo abo bombi mu byibuke neza nago Bushari yaririmbye nago uwitwa ni igitaramo cyari kuririmba babo baba yararirimbye uwitwa Ben araririmba haririmba n'umuntu witwa Satibi nabwo higize haririmba umugabo witwa Big Fizzo na Bushari ni yaririmbye yewe nabo kwa Ben nago nta kintu bigize bakora kwa Diamond uretse abo bonyine Reka mbanyurire mu rukiko mo gato kugira ngo nze mbaho ubwino bwa telefone ya The Ben. Namwe muraza kubitekerezaho mumbwire, mumbwire ese ibi bintu birashoboka. Hari gihe rimwe na rimwe twumva ngo umuntu gusa tukumva ko uwo muntu ibintu atabikoze cyangwa yabikoze, mwaje mwumva ngo iby'amafoto yamanitswe i Burundi, mwaje mwumva ngo ibiki n'ibiki ariko igihe kirageze ngo urukungu rwivangure amashaka ave urukungu ruve mu masaka. Ndagije imana Eric uzwi ku izina rya nka XDira ukekwaho kwiba telefone ya The Ben yaburanye mu bujurire kwifungwa n'ifungurwa by'agateganyo ahakana icyaha ndetse anasaba ko yakurikiranwa adafunze telefone ya The Ben yibwe ku itariki ya 30/03/2023 yibiwe mu gihugu cy'u Burundi aho yari afite igitaramo nyuma y'iperereza ryakozwe byagaragaje ko iyo telefone iri gukoreshwa n'umunara wo mu Rwanda mu karere ka Nyarugenge ari nabwo uyu mundagije imana yaje gutabwa muri yombi ubushindacyaha bwaje bwaje kumuregera urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rumusabira gufungwa iminsi 30 y'agateganyo ngo bukomeze gukora iperereza kuri telefone yari yibwe itaraboneka icyemezo cy'urukiko kimufunga cy'agateganyo cyasomwe ku itariki ya 23/2023 bivuze ko amaze iminsi 20 muri gereza ya Mageragere yahise ajurira icyo cyemezo mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge asaba ko yakurikiranwa ari hanze agaragaza ko mubo bari bicaranye i Burundi nta muntu wigeze abazwa ngo agaragaze ko ari we wibye telefone kandi ari bo bashoboraga kubibona abyoroshye yavuze ko ubuhamya bwatanzwe butizewe kuko hari nkaho uwitwa Musinga yavuze ko hari gahunda yo kwiba telefone ya The Ben ngo ndetse hari abari biteguye kubishyura miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda nibikorwa ko bari kubishyura iyi telefone iyo bayiba bari kubishyura iyi telefone bakabishyura miliyoni 5 abari bashyizeho icyo giciro ntabwo bigeze bavugwa ndagije imana yavuze ko yatunguwe nuko ari we wafashwe ngo yibye iyo telefone umwunganira mu mategeko yagaragaje ko yagaragarije urukiko ko
rwibanze rwagaragaje ko kuba ndagije Imana yaragiye kwicara mu mwanya wa The Ben byaba impamvu ikomeye yo kumukekaho icyo cyaha. Muri kiko rwibanze havugiwemo ko telefone ya The Ben yibwe ubwo yarahagurutse agiye ku rubyiniro, hanyuma ndagije Imana agahita ajyana agahita ajya mu mwanya wa The Ben. Ashimangira ko urukiko rutari rukwiye gushingiraho ruvuga ko ari impamvu ikomeye ituma akekwaho icyo cyaha, kandi aho yari yicaye hari hari abandi bantu. Uruhande rwandagije Imana rugaragaza ko kuba telefone yaragaragaye ku munara w'u Rwanda bidasobanuye ko ari we wayibye, kuko icyo gihe ku itariki ya kabiri ukwakira 2023 Abanyarwanda bose bari i Burundi bari batashye. Yavuze ko umukiriya we yari akwiye gukurikiranwa ari hanze, byagaragara ko icyaha kimuhama akaba yayishyura. Uyu munyamategeko yemeye ko yamwishingira kuko atatoroka ubutabera, kuko yundagije Imana nta kintu ifitiye nyine. Ubushinjacyaha bwagaragaje ko nubwo bigaragazwa ko agaciro ka telefone ari miliyoni 1,500,000 by'amafaranga y'u Rwanda, hirengagijwe ko hari ibyari birimo ibyari bibitswemo ari nabyo uwayibye yashakaga. Umucamanza abajije agaciro k'ibyari birimo byari bibitswemo, uhagarariye ubushinjacyaha yavuze ko batarasoza iperereza, bityo ko hataramenyekana agaciro k'ibyari biri muri telefone ya The Ben. Nicyo byahungabanyije uwibwe. Ubushinjacyaha yagaragaje ko ndagije Imana yakurikiranyweho icyaha nyuma yo guhuza ibikorwa bitandukanye yakoreye i Burundi, birimo kuba uwitwa Muyoboke Alexi yaramukubise urushyi Muyoboke yamukubise urushyi nawe aza muri no dosiye. Yaramukubise urushyi ngo amuziza ko yibye amatike. Ubushinjacyaha bwasabye ko icyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge kigumaho, hagakomeza iperereza ukekwa afunzwe. Icyemezo cy'urukiko kizasomwa ku itariki ya 17 ku isaha ya 8:23, ubwo ni mu ruku kwezi. Reka rero mbaho ubwino bwa telefone ya The Ben. Nkurikije ibyavugiwe mu gihugu cy'u Burundi, The Ben ashobora kuba afite telefone ye. Cyangwa se koko telefone ya The Ben yaribwe. 50% The Ben afite telefone ye, indi 50% telefone ya The Ben yaribwe. Nshingiye kuri ibi ngibi, nimba koko iperereza ryarakozwe rigasanga telefone ya The Ben iri Kigali kandi telefone ya The Ben yaribiwe i Burundi, ese The Ben telefone yiwe ko yibwe? Kandi tuzi uko umuntu wibwe telefone na simukadi we baba bayitwaye. Icyo mukibaza. Exidira yavuze yuko yandikiye The Ben akamubaza ngo se The Ben bite umeze ute, The Ben akamusubiza kuri nimero y'Inyamerika akamubwira ngo ameze neza. Exidira yabivuze. Ariko reka subira inyuma gato. Uwitwa Muyoboke yagiye gutanga ubuhamya avuga yuko atigeza kubita Exidira, kandi Muyoboke ndo mugabo kwiyamya. Exidira wamukubise urushyi, waramukubise pe. Wamukubise urushyi, narindi kumwe na Jihad, narindi kumwe n'umukameramani n'abapolisi b'u Burundi bari bari awamugani wa Jihad nk'uko twabivuze. Wamukubise urushyi, abasirikare baramanuka, abapolisi baramanuka bajya munsi y'imodoka, Jihad agwa muri rigori, ubwo nanjye numba zaho nagiye. Waramukubise. Aho Muyobo waramukubise. Ahubwo se Muyoboke ko bavuze ko nawe yagiye gutanga ubuhamya, Muyoboke yagiye gutanga ubuhamya gute kandi ari mu bantu bari bafitanye ikibazo na Exidira? Sindi kuvugira Exidira,
Oya. Rero nagerageje kubaza mbaza ku bantu babifitiye ubushobozi ku bantu bazi bijyanye n'itumanaho bambwira yuko ntabwo MTN iragera mu gihugu cy'Uburundi yakora ariko ntago aba agent n'aba agent MTN ifite kuba bakora sim swap ya nimero ya MTN ngo bayikorere mu gihugu cy'Uburundi murabizi ko no kugira ngo wowe ubwaye wataye telefone yawe bakakwiba sim card byanze bikunze iyo uri Kigali ujya mu cyicaro urazamuka ukaza mu mujyi cyangwa ukajya he ukajya Nyabugogo ku cyicaro kuko ubu ngubu nta mwaje tukemereye gukora sim swap ya sim card y'umuntu none se Beni ko bamwibye telefone ku itariki ya 30 ese ku itariki ya mbere de Beni yahise akura ya telefone yo gukoresha none sim swap ese mu gihugu cy'Uburundi bafite ubushobozi bwo gukoresha sim swap yo mu gihugu cyo muri leta sim card yo muri leta zunze ubumwe za Amerika nimwumve rero uko nabibajije mwumve n'igisubizo bampaye dadi ariko numva nshaka kugira we nonsio umuntu bashobora kumwiba telefone ari mu kindi gihugu muri icyo gihugu bakamukoreramo sim swap kugira ngo abe yabasha gukoresha umurongo we biterwa no muri icyo gihugu ntabwo bashobora kumukorera swap kubera ko ntabwo tugirayo sisiteme zacu ntabwo izo muri zo mu Rwanda ntabwo zikora mu kindi gihugu ntitugira aba agent mu kindi gihugu wenda tuvuge nk'i Burundi nk'umuntu bamwibiye nka telefone i Burundi ashobora kuyakoreka ntabwo zikorerwa mu Rwanda gusa mu mashami ya MTN gusa muri service center gusa mu bindi bihugu gusa biriya birashoboka ntabwo bishoboka niba mu Rwanda udashobora no kwikoresha kuma connect shop cyangwa express shop byumve ko bitarenga igihugu ati nimba umuntu adashobora kuba yakoresha sim swap kuri aba agent baba bari hano baduhereza amafaranga ya buri munsi ngo nta wundi muntu ufite ubushobozi bwo kuba yagukorera sim swap nimba rero Beni baramukoreye sim swap mu gihugu cy'u Burundi abo bantu babikoze nabahaka ntago bishoboka nibishoboka tibisoboka aka kantu nako ndagasobanukiwe kugira ngo mpamagare muri leta zunze ubumwe za Amerika nuko MTN bifitanye imikoranire na bari abantu cyangwa se kugira ngo mpamagare muri Uganda cyangwa muri South Africa cyangwa na hehe nuko mbahamagare gutya nuko ibyo bintu biba bishoboka ari uko n'ubufatanye hagati y'ibihugu byombi reka bari ko mbivuga uri kubyumva n'ubufatanye kuko ubaka kantu nako ndagasobanukiwe rero nimwibaze kuntu umuntu witwa Beni yabuze telefone bugacya mu gitondo bagahita bakoresha indi telefone agahita yongera agakoresha wa murongo wiwe ibyo nabyo ni ikibazo ese muyobo wagiye gutanga ubuhamya gute kereka nimba waragiye gutanga ubuhamya ukavuga yuko nta kibazo ufitanye na Exidira kuko amakuru ahari avuga yuko Exidira yavuye mu gihugu cy'u Burundi aje kurega uwitwa Alexi Muyoboke kuko yamukubise urushyi ako bro yaragukubise pe yaragukubise Muyoboke nabihakana araba atari umukristo kandi nzikavugije urugo yagutaye ngayo nguko ikindi hari uwitwa Musinga nakiri hano yaje avuga ngo ko telefone yabo ngo bari barimo ngo babishyuye ngo miliyoni 5 kugira ngo bajye kuzana iyo telefone ariko se ko namwe muzi ubwenge
uwo musinga ko nawe yaraziko ex dira ko abari buza azajya Burundi kwiba telefone kubera icyo atabivuze mbere ngavuge ngo uyu muntu afite umugambi wo kujya kwiba telefone. Ikindi ese ko kamera zari ziri Burundi zabashije gufata umugore wa Satibi ngo yibye telefone kubera iki habuze kamera ifata exidira ari guterura telefone ya Ben? Exidira yarasatswe iwe mu rugo telefone ntibayibona kandi gusaka ntago bakumenyesha ngo baje kugusaka. Baje kugusaka utabizi bashobora kugufatanikiza ibiti. Ese ko telefone mwayitruckinze mukayisanga aho hafi yaho ex dira atuye mwakomeje kuyitruckinga mubona koko n'uyu munsi iyo muyitruckinze mubona ikiri Nyamirambo rwandi ko kwa ex dira cyangwa yarimutse. Ako kantu mugafate mugatekereze The Ben kwebwe telefone ku itariki ya 30 ku itariki ya mbere agahita abona umurongo wo gukoresha. Ese gutruckinga telefone bayitruckinze bakiri Burundi cyangwa bayitruckinze bageze mu Rwanda? Ngayo nguko kankomeze mbumvishe no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntago bikunda. Yo guhindura umubare w'ibanga ukoresha swap ntago bishoboka hanze y'igihugu. Buriya se nshobora nko kwibwa nka telefone irimo nka nimero y'Inyamerika nkaba nabasha bakayinyibira hano mu Rwanda mwe hano mu Rwanda bakaba bayi swap? Ntago bishoboka. System tuba dukoresha zitandukanye. System ikoresha zumbe neza ni zijyanye n'uko ufite simukadi wahamagara ukita bakohereza message ukajya no kuri internet. Yego. Ariko utari simukadi twabitaye ugomba kubikorera swap mu gihugu cyawe gusa kuko niho harabaheje. Ni nk'uko wavuga ngo banyuhere guteze hari icyo bita ubufatanye imikoranire ariko bigira aho bigarukira. Yego. Utari simukadi rero nta handi hantu wabona serivisi uretse aho wayifatiye mu cyawe. Aka kantu nashakaga kumenya eke byo mbereke anayengiye kubaza ati ijwi rya ndikoresheje nta kibazo yambwiye ati nta kibazo wakoze kandi ku bisobanuro wampaye kugira ngo nze kubwira abantu baje gukurikirana iki kiganiro kugira ngo babashe kumva. Ese koko birakunda? Ese reka mbaha akantu koroshye. Hari umushuti wanjye mfite witwa Cadette ikarita yiwe yo kubikuza amafaranga yagize ikibazo yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hano biranga. Nekereza ko rero uko ikarita ushobora wenda kuba ugiye nko muri banke runaka ukavuga ati ikarita yanjye ikarita yawe aho wayifatiye niyo igomba kujya gukemurirwa ikibazo cyayo. Rero no kuri telefone ya Beni nekereza ko kuri kuma nimero ntago mu Burundi abarundi baratubwira wenda baranyihangana ngiye ntago mbizi ariko nekereza ko Burundi uyu munsi ntabwo nabo wenda baragira ubwo bushobozi bwo kuba babasha gukora simu swap cyangwa se kuba baswapa nimero y'Inyamerika yibiwe mu gihugu cyabo. Kandi nanone nimba MTN itaragirana na partnership na kampani yo mu gihugu cy'u Burundi akora ibijyanye n'itumanaho ntabwo bishobora gukunda yuko aba bantu bashobora guswapa. None se The Ben telefone wakoresheje byagenze gute wayikuye hehe? Ikindi nimbe iyi telefone warayibonye na simu kadi ninde wagukoreye izi simu swap? Bazikoreye mu Rwanda abandi bazikora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri iryo joro bahita bazikoherereza mu gihugu cy'u Burundi n'abantu bo mu Rwanda bahita bazikoherereza uhita usubira ku murongo. Aka kantu mukibaze Makacha wagiye gutanga ubuhamya. Makacha bivugwa ko ngo hari ama audio yafashe. Makacha ayo ma audio wowe ninde wari wayagutumye? Ninde? Ntago simbizi ntago wenda nzi uko wenda abantu bakorana amazi iminsi mbona hari ukuntu bimeze ariko
Muyoboke urabizi neza ko wakubise urushyi exidira i Burundi mwarimo maze kugirana ikibazo mu gihugu cy'u Burundi ngo urushyi wararuhakanye ngo wavuze ko utamukubise kandi waramukubise wagiye gutanga ubuhamya kandi tuzi ko umuntu ufitanye isano n'undi umuntu ukorana n'undi biterwa ikene wabona umuntu uzira ntagashobora kujya gutanga ubuhamya kuko nimba wowe uwo mwari mwagiranye ikibazo ntekereza ko nta bundi buhamya wari gutanga Reka nigire kwa Nzizera Aimable naho nari ndiyo ni imanza rwose nakurikiraniye ahantu hamwe umunyamakuru Théogène Manirakiza yigaramye kumugaragara umuntu witwa Aimable ya mwigaramye Nzizera Aimable yavuze ko Manirakiza Théogène washinze ikinyamakuru Kwezi TV ni gifite n'umuyoboro wa ukwezi gifite n'umuyoboro wa YouTube Kwezi TV yakoresheje ibikangisho yandikiye urukiko amuha imbabazi Ketchup wa shukansuzi. Sibwa shukansuzi. Ndimo ndivugana. Ketchup reka nkubaze. Wari wagira umuntu w'inshuti yawe. Ngaburire telefone hano bayimwibe bamukorere simu swap wenda turutse nko muri Amerika. The Benny ni ufite ubwo bushobozi. Ariko reka babwire ubukwe bwa The Ben ku muntu wari ufite ikibazo yuko azabuta bwavuye ku note ya 50 bugeze ku gice ku 10,000 hawe ni nkibaza ubukwe bwa The Ben n'ubundi ko biri kumanuka bimeze bite reka nigere kwa Nzizera Aimable kecha mvuye mu rukiko ndimo ndabariza mu nkiko rwa exidira Nzizera Aimable wagaragaje umunyamakuru Manirakiza Théogène kumukangisha kumusebya yamenyesheje urukiko ko yamubabariye ko mu bushishozi bwarwo rwategeka ko akurikiranwa adafunzwe kugira ngo akomeze kwita ku muryango we mwibaruwa yo kuwa 10 ugushyingo yasomwe mu rukiko Nzizera yagize ati ako waritse reka menetse kujya kuri ibaruwa reka njye mu rukiko fresh uyu munsi yari imvura idasanzwe mu mujyi wa Kigali yazindukiye ku muryango mu gitondo ntekereza ko no munara aho muri cyangwa se naho ujyoherera ryatandukanye haba hano mu mujyi wa Kigali iyi mvura nawe yakugezeho nk'uko twese yatugezeho cyangwa se nk'uko twese imvura yagiye itugeraho mu mvura ikomeye mu mvura wabonaga yuko wenda ku munore wese uri buze kujya mu kazi bitari buze kumworohera adafite imodoka cyangwa adafite icyo twita agatwikiriye mu mwenda w'iroza Manirakiza nk'uko mubibona mu mashusho cyangwa se nk'uko mwagiye mubibona Manirakiza ava mu modoka n'ababeshya izina ry'Imana yo mu ijuru ngiye namuyobewe twamuyobewe twamumenye ariko yegereye metre we nago nari namumenye na exidira nawe sine namumenye rwose nabamenye ari uko bose bagiye kwegera abametre babo bitewe y'uko murabizi ko Manirakiza numwe mu bagabo bamenyereweho gukunda umusatsi cyangwa se numwe mu bagabo bari bateretse umusatsi wa afro mwinshi rero kumubona yogoshe yambaye nuno mwenda w'iroza nago wari kumumenya cyane mu modoka ya RCS kigo cy'igihugu gishinzwe imfungwa n'abagororwa rwose nibwo bari basesekaye kuri gereza nako kuri ku rukiko rwa Nyarugenge
Nzizera Emabre waregaga umunyamakuru Manirakiza Theogene kumukangisha kumusebya yamenyesheje urukiko ko yamusabye ko yamubabariye ko mu bushishozi bwarwo rwategeka ko akurikiranwa adafunzwe kugira ngo ajye kwita ku muryango we. Uyu munyamakuru akurikiranyweho icyaha cyo gukoresha gukangisha gusebya bivugwa ko yakoreye Nzizera Emabre. Aho ngo mu bihe bitandukanye bi ni ibintu nagiye nandika. Aho mu bihe bitandukanye yakundaga kumusaba amafaranga atayo kugira ngo atazatangaza inkuru zimusebya cyangwa ngo zimuteshe agaciro nkuko ubushinjacyaha bwabigaragaje. Ubwo yatabwaga muri yombi yafatiwe mu cyuho cyangwa yafatiwe mu biro bya Nzizera Emabre ari kumuha amafaranga angana n'ibihumbi 500 by'amafaranga y'u Rwanda. Manirakiza agaragaza ko yari yaravanse ishingiye ku masezerano y'imikoranire bari bafitanye bari bagiye gukorana. Urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwategetse ko akurikiranwa afunze kuko hari impamvu zikomeye zituma akekwaho icyaha cyo gukangisha no gusebya uwitwa Nzizera Emabre. Uyu Nzizera Emabre nkuko nababwiye kare muri mu nkundura ya YouTube channel ya Vestina na Dorcas. Uyu Nzizera Emabre niwe wateguye ibitaramo bya Rwanda Gospel Award. Harimo abatarabonye ibyabo. Icyo gihe uwitwa Yongwe atarafungwa, Yongwe n'abarine Gahongayire nibo bakoze iki? Manirakiza yahise ajurira kuri uyu wa 13 agaragaza yuko ibyo urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwamukatiye gufungwa iminsi 30 atemeranywa nabyo. Yahise ajurira mbere y'itariki 13 rwose, ni niyo mpamvu rero n'uyu munsi yaje kuburana. Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ko hari inenge abona mu mikirize y'urubanza rwa mbere. Iya mbere ishingiye ku byo umucamanza yashingiyeho agaragaza ko hari impamvu zikomeye zituma akekwaho iki cyaha. Yagaragaje ko bimwe mu byari byashingiweho hari ubuhamya bw'abatangabuhamya kandi nabo batari nabo ngo aba bantu baje gutanga ubuhamya kwa Nzizera Emabre cyangwa se muri iki kibazo cyabo nabo ntago yari abizeye. Kandi koko none se nimba umukozi wa Nzizera Emabre ariwe waje gutanga ubuhamya, ariko numvishije ngo nanuza arimo Mike Karangwa ngo nawe ngo ari mu bantu bagiye gutanga ubuhamya. Ako kantu nako karimo. Uwitwa Theogene yagaragaje ko izo mvugo z'abatangabuhamya harimo kuvuguruzanya. Yagaragaje ko nta gitutu yigeze ashyira kuri Nzizera ngo bakorane amasezerano kuko ari nawe wari witeguye ibigomba gukorwa cyangwa ibigomba gushyira muri ayo masezerano. Bijyanye n'amategeko. Maître Ibambe Jean Paul wunganira Manirakiza yagaragaje ko urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwirengagije ko rwashoboraga kugira ibyo rumutegeka agomba kubahiriza, cyane ko yari yatanze ingwate y'umutungo we ufite agaciro ka miliyoni 56 z'amafaranga y'u Rwanda. Ku rundi ruhande, ubushinjacyaha bwagaragaje ko Manirakiza yagiye asaba amafaranga Nzizera ngo atamukoraho inkuru zimusebya cyangwa se zimutesha agaciro. Uhagarariye ubushinjacyaha yagaragaje ko ayo masezerano yakozwe kubera ko Manirakiza yari amaze kumukangisha inkuru yari amaze kumwoherereza ko agiye kuyisohora. Ubushishozi bwarwo rwategeka ko Manirakiza akurikiranwa adafunzwe kugira ngo akomeze kwita ku muryango we. Yakomeje agira ati nyuma y'ikiganiro nagiranye na Manirakiza kuri telefoni ya gereza ya Nyarugenge ndetse hamwe n'intumwa yantumyeho mu bihe bitandukanye, mbandikiye mbamenyesha ko namaze kumubabarira ku giti cyanjye nkaba ntacyo nyimukurikiranyeho.
mu bushishozi bwanyu muzasuzume niba Manirakiza Théogène yakurikiranwa adafunzwe kugira ngo abashe kwita ku muryango we n'abana be muri rusange. Maître Ibambe Jean Paul wunganira Manirakiza yagaragaje ko iyi baruwa ari indi mpamvu yashingirwaho n'urukiko cyangwa urukiko rugategeka ko Manirakiza akurikiranwa adafunzwe. Yavuze ko iyo baruwa iyo iza kuboneka mbere hari byinshi byari gusobanuka, ariko agaragaza ko ayo makuru yakwifashishwa. Yasabye urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ko icyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro cyahindurwa agakurikiranwa adafunzwe. Manirakiza yagaragaje ko yavuganye na Nzizera inyuma yo kumenya ko ashaka kureka ikirego, amusaba ko yazandika agaragaza ko yamubeshyeye. Manirakiza yabwiye urukiko ko nta mpamvu n'imwe ikwiye gutuma Nzizera amubabarira kuko ku cyaha atakoze, ahubwo ko yarakwiye gutanga amakuru yuzuye afasha ubutabera. Ati si Manirakiza yuko nawe hano yamwigaramye pe. Ati si nkeneye ko umuntu ambabarira ku bintu ntakoze, ahubwo yarakwiye kuvugisha ukuri akagaragaza ko yambeshyeye. Ubushinjacyaha bwagaragaje ko kuba Nzizera yamubabarira bitakuraho impamvu ubushinjacyaha bwasabye ko yakurikiranwa afunzwe. Bwagaragaje ko bukurikije ukuri bukiri gukora iperereza kuri Manirakiza bityo ko ashobora kuba yabangamira iperereza, busaba ko Manirakiza akomeza gukurikiranwa afunzwe. Urubanza rwe ruzasomwa ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 11/2023 saa 8. Nkibaza ni gute uyu muntu witwa Nzizera Aimable azanye iyi baruwa kugira ngo Manirakiza Théogène ajye kwita ku muryango, kubera icyo atabikoze mbere akarindira ubwo Théogène yarabibonye ko yarafashwe uwo munsi ajyanwa mu bugenzacyaha akorwaho iperereza aregerwa ubushinjacyaha, ubushinjacyaha nabwo bumuregera urukiko kugeza ubwo uwitwa Manirakiza Théogène agejejwe imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro uyu munsi akaba aribwo yanditse ibaruwa. Aha icyo bigaragaza nuko iyo Jean Paul iyo Manirakiza aza kuvuga ngo nandikiye ibaruwa Nzizera Aimable musaba imbabazi, Manirakiza ari kuba yiyemeje ko icyaha yagikoze ko ari gusaba imbabazi. Ariko nanone kuba njyewe nababeshye, amakuru mfite nuko Nzizera Aimable ari kuvuga ati no mugani baca umutindi umuvura ijisho bwacya kare gukanurira bonu umugani umutanyumva nabi, bivuze ngo ubu Aimable ari kwicuza imbabazi yahaye Théogène cyangwa se iyi baruwa yanditse, kuko iyi baruwa yanditse ni baruwa ishobora kuba irimo agatego mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iyo Théogène aza kwemera ko ari gusaba imbabazi yari kuba ari kwihamya icyaha. Nzizera Aimable azi ubwenge bwinshi cyane. So ngayo nguko kubya exidira mwabyumvishe na The Ben, ariko kaba bomba ari abakire ubundi ko The Ben ari umukire yamuhebera. Yamuhebera we. So rero reka mbashimire mwe mwese mwakomeje kubana nanjye kuva najya mu rukiko mu gitondo kugeza izi saha. Imana ikomeze kubarinda ibiganiro byacu, nakagaruka.